ubwo umukobwa wari ubyishimiye cyane rwose ko agiye gutungura inshuti ye akinjira mu cyumba. Mana yanjye, ese asa nk'umuntu ukubiswe n'inkuba, aje avuga ati what? Ibi ni ibiki? Ubwo yahise afata telefone agitariye n'agakeke rwose mu ntoki yari aje guhereza inshuti ye. Ubwo yahise agira gutyo atangira gufotora abantu yari asanze baryamye aho ngaho. Ubwo nta kindi yakoze nta n'irindi jambo aregejeho, yahise yisohokera arigendera. Ubwo buri wese yatangiye kubona ya foto ayitegereza neza, akabona koko sheri wa Lauren yari aryamanye na Jasmine mu gitondo. Reka nongere mbahe ikaze mwebwe tubana umunsi ku wundi hano kuri Asafu Cinema, mbibutse no gukora subscribe nimba utarayikora, ndetse nawe tugiye kubana ari ubwa mbere nguhaye ikaze. Njye ndi Asafu Obi, reaction na comment byanyu ni ingenzi. Ikaze rero, inkuru yacu uyu munsi tuyitangiranye n'umukobwa usa nkaho rwose afite ibyishimo byinshi, yinjira mu cyumba ari kuririmbira inshuti ye avuga ati isabukuru nziza besti wanjye, nishimiye kuba ngiye kugutungura. Ubwo Disi yasaga nkaho agiye gutungura mushuti we, ari ibintu rwose yishimiye cyane. Ubwo yakomeje kuza ari kumuririmbira, ubwo umukobwa wari ubyishimiye cyane rwose ko agiye gutungura inshuti ye akinjira mu cyumba. Mana yanjye, ese asa nk'umuntu ukubiswe n'inkuba, aje avuga ati what? Ibi ni ibiki? Ubwo yahise afata telefone agitariye n'agakeke rwose mu ntoki yari aje guhereza inshuti ye. Ubwo yahise agira gutyo atangira gufotora abantu yari asanze baryamye aho ngaho. Ubwo nta kindi yakoze nta n'irindi jambo aregejeho, yahise yisohokera arigendera. Ubwo byaramubabaje cyane, aragenda ahita asubira mu modoka ze ari kurira cyane, avuga ati ibi ntabwo nabyizera, gute ibi bintu byaba? Ubwo yahise afata telefone yandikamo namba arangije ahita ahamagara. Ubwo yahise avuga ati alo Romeo. Nuko Romeo ati umeze ute Lauren? Umeze neza, ko ndikumva utameze neza, habaye iki? Ndikumva wagira ngo urimo kurira, what happened? Ubwo umukobwa Disi byaramurenze arangije ati Romeo mbabarira umbwire uriho aka kanya, ndashaka kuvugana nawe kandi ibintu by'ingenzi. Sibyo, ndakwinginze basi fata akanya gato wemere tuganire, ndakwinginze. Nuko Romeo ati okay, nta kibazo, nari nagiye kugura aka gift ndaza guha Jasmine mu kirori, nta kibazo ubwo nyine ndaje tuvugane, hari ikibazo? Basi komeza wihangane, ndaje ndamukomeza. Sibyo kandi wikomeza kurira kuko ndikumva utameze neza. Ubwo umukobwa Disi yakomeje kurira rwose ari ibintu byamurenze, ubona ko ari ibintu atishimiye biriya binabonye kwa Jasmine ngo inshuti ye. Arangije ati okay, nta kibazo, basi banguka, ni ibintu by'ingenzi nshaka ko tuganiraho. Basi ngwino, sibyo? Nukuri banguka basi kanze nkohereza adresi z'ahantu mpagaze, banguka ndagukeneye. Ubwo umukobwa Disi byaramurenze akomeza kurira, abona ari ibintu rwose atabasha kwakira byamurenze. Ubwo yagize gutya yoherereza Romeo adresi z'ahantu yari ari, arangije arategereza. Ubwo bidatinze umusore yari guhamagara ngo ni Romeo yahise ahagera, nawe rwose azi umutima wakutse ari kuvuga ati Lauren umeze neza? Ubwo umukobwa narindi ijambo avuze, yagize gutya ahita amwereka ya foto yafotoye cya gihe ubwo yinjiraga ari kuririmbira inshuti ye, arangije ahita ayimwereka. Mana yanjye, ubwo umusore nawe yahise yikangamo, umutima uhita umurya. Umukobwa nawe akomeza kurira rwose ari ibintu byamunaniye kubyakira. Ubwo umusore nawe umutima warakutse, ubona rwose atangiye kuhagera no gutekereza cyane. Ubwo nta kindi yakoze, yakomeje kwitegereza ifoto rwose ayizuminga, aho ibintu nawe atari kuhakira avuga ati ubu se nibyo? Ubwo yahise atangira kwiruhutsa imitima avuga ati mana yanjye. Ubwo ibyo byarabaye barabyirengagiza, baratwereka ku rundi ruhande rwose ari abana beza b'inshuti basa nkaho bari kuganira rwose bishimanye. Ubwo mu gihe bari kuganira bavuga ati mana yanjye, ntabwo nakizera ukuntu nyine umwana umbwiye gutya, ntabwo nabyizera. Ubwo umwe mu nshuti zose avuga ati none se Jasmine, uri kwiyumva ute kuri uyu munsi wawe w'amavuko? Ubwo Jasmine rwose umukobwa wari uraho ngaho mwiza, ubona ko kitonda, yahise avuga ati yo nyine ndikumva meze neza kandi nabashimiye kuba buri muntu wese ari hano, ndikumva nabikunze cyane, ariko namwe murabizi ntiriwe mvuga byinshi. Ubwo muri kuba bari kuganira bamubaza ati si uri kumva umeze ute ku munsi wawe w'amavuko, hari umusore wari uraho ngaho, yahise avuga ati hey Jasmine, waza tukavukana gato? Ubwo Jasmine yahise ahaguruka ajyana n'uwo muhungu wari umubwiye ati waza tukavugana, hageze ku ruhande amubwira ati none se Jasmine,
ntago wamenye ahantu Lauren ari. Nakomeje kumuhamagara inshuro nyinshi ariko ntago ari kunyitaba. Ntago wamenye ahantu ari. Ubwo Jasmine asamubwira ati no, kubise twe turi kumwe nanjye ntago nzi ahantu ari. Gusa kubera akunda kuba ari kumwe na Romeo niwe twabibaza cyangwa se nyine tugategereza wasanga arivuze kuza. Kuko nanjye namwandikiye ariko ntago nigeze nsubiza. Sinzi kandi nongere mpamagare Lauren ndebe ko yaza kuyitaba. Ariko nanjye ntago bari kumvugisha. Ubwo umusore asavuga toki nta kibazo. Basi uza kumbwira uko bimeze. Tukumva ndi gushaka Lauren. Ubwo umukobwa asavuga ati nta kibazo ariko muhamagare. Ubwo umusore yagarutse kwicara. Umukobwa araje atafata telefone. Ubwo mu guhamagara. Lauren yari araho ngaho rwose ari kwiprotokora nawe. Ariko rwose ubona ko atishimye. Ubwo yahise yumva telefone isonnye. Arangije ahita areba. Ahita yitaba. Aravuga ati halo. Jasmine ati umeze Lauren uri he? Abantu bose baranga turi kuri resto rukunda. Sinzi impamvu utaje. Ubwo Lauren yasamubwira ati okay nanjye ndi mu nzira ariko ndi kuza. Nyine wihangane kuba natinze. Gusa nanjye sinjye ahubwo nanjye ndimo kugutegurira agasurprise sheri sibyo? Wihangane kandi urabizi. Ubwo Jasmine yahise atungurwa araje avuga ati surprise? Oh cyakoze ubundi ni wowe inshuti yanjye. Nta kibazo uze kuza kare. Ntutinde sibyo ndaza kukubona mu kanya. Kandi ntukomeze gukererwa. Kuko na Romeo nawe uri hano sinzi impamvu ahubwo mwese muri gukererwa. Basi muze gushaka ukuntu muzana. Kuko ibintu byose ndi kubona biri ku murongo biri kugenda neza. Ubwo Lauren yahise amubwira ati okay. Nta kibazo humura Jason sibyo? Kuko urabizi bisaba kubanza ugategura impano uri buze guha inshuti yawe. Ndakeka nawe ari byo byamukerereje rwose. Sibyo kandi nyizere. Uyu munsi uraza kubona agashya kandi katari gasanzwe kandi kine ntabwo uzigera ubyibagirwa sibyo? Ubwo Jasmine yahise avuga ati wow si ko unteye amatsiko mwana. Basi gira ubanguke sibyo? Mubanguke. Ndagukunda kandi Lauren sibyo? Lauren ati okay nanjye ndagukunda. Ubwo yamaze kuvuga nawe ati ngaramukunda. Ariko rwose n'akajinya kenshi ubona ko ari ukurenzaho. Ubwo yahise abika telefone. Bidatinze we na Romeo bahise binjira rwose ubona ko nta n'ikibazo biteza. Ubona bimereye neza wagira ngo ni agakupure. Nta n'ikintu bafite rwose muri bimwe bavugaga ngo bari gutegura amagifti. Ubona ko ari abantu baje nyine ari ibintu bitabatunguye cyane. Ubwo mu kwinjira n'ubundi nk'abantu bari bazi ukuri. Kwa ya foto babonye bikabatera no gutekereza cyane disi bakanababara. Ubwo muhungu ngo ni Romeo. Yesu avuga ati hello everyone. Okay mutwihanganire nyine twatinze ariko nabirenze. Ubwo Jasmine yesu avuga ati what? Nibiki biri kujya mbere hano Romeo? Ntago uti gusobanukirwa. Ubwo Lauren yesu avuga ati isabukuru nziza best wanjye sibyo? Isabukuru nziza. Gusa nyine mutwihanganire twatinzeho gake ariko ntago ari bya cyane. Mutubabarire twatinzeho gake njyewe na Romeo twatinze kuza ariko mutubabarire. Ubwo umukobwa yabivugaga rwose ubona ko ari kwirya asa nkaho aniryamisha kuri Romeo. Asa nkaho ari ikindi kintu ashaka kugaragaza. Gusa ariko abari kubireba nyine byabateye kwibaza ibintu nabo byinshi. Nuko Jasmine ati none se ushatse kuvuga iki? Uri kugaragaza iki? Ubwo Lauren yahise avuga ati okay mumbabarire kuba ntarigeze mbibabwiraho na mbere. Ntabwo tugeze tubibabwira rwose mutubabarire. Gusa ariko ubwo turi kumwe twese nta kibazo turaza kugira icyo tubabwira. Kuko njyewe na Romeo hari akantu dushaka kubakorera cyangwa se agasurprise tubafitiye. Muraza kutwihanganira rero. Ubwo muri ako kanya kiri kuvuga hari umusore wese amubwira ati buretse gato. Nuko Lauren ati kubera iki se kandi? Nyine tugomba gukundana twese sibyo? Tugomba gukundana nk'abantu b'inshuti. Ubwo muri ako kanya kiri kuvuga gutyo yahise agira guceta atangira gusomana na wa musore bazanye ngo ni Romeo. Ari kuvuga ati niko kuri rero twese ubundi tugomba gukundana muri rusange. Ubwo bakomeje guhagarara aho ngaho. Nuko wa musore ngo ni Romeo bari kumwe ahita avuga ati ndatekereza n'ubundi Lauren ari umuntu mwiza cyane ko njyewe yambereye umuntu mwiza niyo mpamvu ngiye mukunda cyane. So ubwo turi hano ahangaha rero twaje kwizihiza isabukuru y'inshuti ye. Ubwo Jasmine inshuti ya Lauren yahise ahaguruka avuga ati ariko ibyo ni ibiki murimo? Njye ntabwo ndi kubisobanukirwa neza. Ni ibiki? Mubebe ko uyu munsi ari isabukuru yanjye? Ibyo ngibyo muri kuzanamo bindi ni ibiki?
Guwa musore wari wicaye aho ngaho nawe abona ko byamucanze. Ese ahaguruka aravuga ati Lauren, umeze neza? Ibindi bikirimo gukora. Ubwo Lauren yahise amwishikuza akaboko. Araje avuga ati ndekura gato. Nasoni kuzo nyifatishwa kandi nje kubona ko ndi kumwe na Romeo. No, ntago ariko byari bikwi. Kubanje nawe dukundana ntago bivuze ko wahita uza ngo ntware ubona ndi kumwe n'undi muntu. Ubwo Jasmine yahise avuga ati ariko nizere ko ibingibi ari joke muri kudukinisha, sibyo? Nizere ko ari imikino pe? Gusa nubwo muri kwikora ntabwo bishimishije. Ntabwo bishimishije habe na gato. Ubwo wa musore ngo ni Romeo wari kumwe na Lauren yahise avuga ati mana yanjye baby, ntabwo noneho iyi surprise ikuryoheye? Ntabwo ikuryoheye? Ubwo abo bantu bari bazi ukuri. Noneho ubyumve neza, uyu Romeo wari kumwe na Lauren akundana na Jasmine. Noneho ya foto twabonye yari irimo Jasmine yari ari kumwe n'uyu mutipe wundi uri ahangaha ari ukundana na Lauren. Ariyo mpamvu basa nkaho bari kubakina agakino bavuga ati ndabibona rero gahunda ni ugukundana twese, umwe ari kumwe na Sheri wundi n'undi ari kumwe n'undi, tukabifata nkaho nta kibazo. Ubwo Romeo yakomeje kuvuga ati nk'uko nyine uri kubibona iyi ni surprise twari tubafitiye, niyo big surprise twari twatinze turi kubategurira. Sindi kuvugisha kuri Lauren. Ubwo Lauren yahise avuga ati ya urabizi nyine ko n'ubundi nanjye muri iki gitondo nakiriye surprise nini cyane iruta iyo ngiyo turi kubategurira. Ariyo mpamvu nyine natwe twahise dutegura kuba twabateguriraga surprise muri iki gitondo. Gusa nyine be Romeo, ndatekereza akaga surprise turi gutegurira aba ngaba ariko gato, ariko tugomba nyine kubaha show natwe, sibyo? Ubwo wa mushiri wa Lauren we yari akiri mu kantu turasobanukirwa ibintu barimo, ariko umutima ugakomeza kumurya ariko uvuga ati ariko ngiye ntabwo ndi kubisobanukirwa ibintu muri gukora. Ubwo Lauren yahise avuga ati okay, reka ngusobanurire, sibyo? Reka nkubwira nyine ngiye ibintu ndi gukora, gusa njyewe ndi mukuri naje musabukuru y'inshuti yanjye, naje kuba namutungura mu gitondo namutegurira aka gift, ndi kuvuga ati basi byibuze nk'inshuti yanjye reka mutegurira aga surprise mbere yuko abandi baza kubikora, basi mwereke ko ari inshuti yanjye mba hafi imba ku mutima. Ubwo ariko naje kwinjira mu nzu ye ya Jasmine mu gitondo mukuza, yakomeje kuvuga ibyo bintu umukobwa umutima uhita utangira kumurya ariwe Jasmine. Nuko Lauren akomeza avuga ati gusa ariko byanonguye nkimara kwinjira. Ubwo yakomeje kugenda yicisha hirya no ku ruhande ariko avuga abwira na Romeo, hangret Romeo nihangane kuba ngiye kubivuga ariko reka mbivuge. Ubwo Lauren yakomeje abwira wa musheri we wari uhagaze ari kumubwira ati ntabwo ari gusobanukirwa ibintu barimo, yakomeje kumusobanura avuga ati rero ubwo nazaga njye kureba best friend wanjye, ninjiye mu nzu ye nsanga ari kumwe na boyfriend wanjye, noneho banaryamye ku buriri bumwe banapfumbatanye nk'aho ari umugore n'umugabo. Ubwo Lauren yamaze kuvuga ibyo bintu umusore ko kahita yumva yavumbuwe, umutima uhita umurenga buri kintu yongera kuvuga. Nuko Lauren ati none se baby ibyo mvuga nakubizi, gusa nta kibazo kuwagiye mu nzu kwa Jasmine mukanaryama ku buriri bumwe ntabwo nabifashe nk'ibintu bikaze cyane. Ubwo umuhungu yahise atangira kwisobanura avuga ati ariko kubona ari ndi kumwe nawe ntabwo nkundana nawe, ni inshuti yanjye kuko niba ari n'urukundo ni rwa rukundo rusanzwe Imana yavuze ati kunda mugenzi wawe, ntabwo ari urukundo rero nk'urwo njyewe nawe dukundana. Ubwo umusore yahise atangira kwegera Lauren, gusa Romeo ahita amubwira ati no wikegere umukobwa mureke wenyine. Ubwo Lauren yahise avuga ati okay, ntunyagire n'ubundi ntabwo nkeneye kuba twakomeza gukina ino mikino, hoya njye ntabwo mbikeneye, nta kibazo rwose wazikomezanya n'inshuti yawe n'inshuti yanjye nanjye ya Jasmine wowe nikiri kubivugaho se. Ubwo yahise agira gucyita kuri amatelefone ahita ashaka ya foto arangije ahita yohereza muri groupe yabo. Ubwo buri wese yahise atangira kwakira akamesaje, wari uri aho wese yahita atangira kwakira akamesaje afata telefone arebamo disi bahita batangira kumirwa. Ubwo bose byarabacanze nuko Lauren ati okay ndakeka inshuti zacu zose zamenye ibyabaye mwabibonye, ibyo noneho nari ndi kuvuga mwabisobanukiwe, ubu mu kanya mwaba muri kumfata nk'umusazi ariko noneho namwe mumpa agaciro basi murebe ibyo nari ndi kuvuga. Ubwo buri wese yatangiye kubona ya foto ahitegereza neza
akamuna koko sheri wa Lauren yari aryamanye na Jasmine mu gitondo. Ariyo mpamvu rwose ibyo byose byabaye. Ubwo Lauren yitegereje Jasmine aramureba cyane. Nukurume wati okay, sinzi ubwoko bwanyu uburyo muteyemo ariko byanyobeye cyane. Gusa ngiye nk'umuntu muzima mfite kuba nakuramo akanki karenge. Rwose ntabwo nshoboye kuba nakomeza kuguma muri iri hangana ryanyu. Ahubwo ntaba rugari nta kibazo Jasmine, ntabwo harugari n'ubundi ugakomezanya n'uyu nguyu niba ariwe wakunze. Gusa wanyiyeretse imyitwarire yawe nayibonye nta kibazo. Ikindi nababwira rero kugira ngo mbone uko nigendera, nagusaba kutazongera kwitaba kuru yanjye, ariko nawe mbabarire usuzongere kumpamagara kuko ntabwo nzaba nkigukeneye rwose nimara kuva ahangaha, sibyo? Ngo Jasmine rwose yaguye mu kantu. Ese uvuga ati baby, ariko mfite kubikusobanurira neza sibyo? Wa mama hirwe yanyuma nkagusobanurira. Ubwo Jasmine nawe yahise aza ari kwegera Romeo. Nuko Lauren ati no, wimwegera kuko hari ibindi bintu byinshi dufite kuza gukora nituva ahangaha. Muri kudukiririza ahubwo kuko ndakeka ibyo twa turi gukora byose ahangaha byumvikana. Gusa nyine havuyemo ikintu kimwe, ntabwo ndi kumva neza ukuntu. Ni gute mwebwe abantu twaganiraga bari inshuti zacu, nakuyemo nawe rwose wari boyfriend wanjye rwose uri byiyumviro byanjye, ntabwo nakizera ko ibintu mwabikora. Wowe boyfriend wanjye ukatinyuka ukaryamana n'inshuti yanjye, inshuti yanjye magara. Gusa nizere ko mwashimanye, nizere ko mwari mufite ibyishimo rwose, mwari mwishimye. Ubwo Lauren yamaze kuvuga ayo magambo arangije avuga ati Romeo twakigendera, warese tukigendera. Ubwo mbere y'uko agenda Romeo nahise avuga ati okay, dufite kwigendera nta kibazo, gusa utaragenda buretse mbanze ngira akantu mvuga. Jasmine urabizi ndagukundaga by'ukuri, ibyo byo ntabwo nabishidikanyaho, ariko nakizera neza nimba ibi bintu ari wowe ubikoze, ntabwo nabyumvisha neza. Ubwo Jasmine yahise avuga ati baby wambabare. Ubwo Romeo disi nawe yari yabaye seriye, yahise avuga ati no, ntukomeze kumpamagara gutyo kuko byarangiye, ntuzongere kumpamagara ukundi ko baby no. Nitwa Romeo kandi ikindi sinshaka kuzongera kukubona no mu maso yanjye. Ntuzangarukire mu buzima Jasmine, urukundo rwawe narubonye, gusa ariko nyine mbifurije ishya n'ihirwe, muzahirwe mu rukundo rwanyu. Twigendeje hata Lauren. Ubwo baragiye bageze ku muryango aje avuga ati akandi kantu kamwe, isabukuru nziza Jason, nizere ko mwembi muraza kuryoherwa. Ubwo yavuze ayo magambo DC barangije bahita bisohokera. Ubwo ba bashuti babo nabo bari baraho ngaho babonye ko ibyo bintu nta mugisha ubirimo, babona ko nta nshuti zibarimo, inshuti zifate gutya zigaca inyuma abakunzi babo, kandi noneho ari abantu bari baziranye. Ubwo nabo bahise bisohokera basiga Jasmine aho ngaho bahita bigendera nabo. Ubwo Jasmine yasigaye aho ngaho ari kwicuza, we na wa boyfriend wa Lauren asigaye aho ngaho ari kwicuza ibyo bakoze, avuga ati ntabwo nakizera ko ibi bintu koko byaba bimbayeho, ubundi gute batuvumbuye. Ubwo basigaye aho ngaho babuze n'icyo bakora, Lauren ndetse na Romeo barigendera ndetse bahita batangira no gukundana urukundo rw'ukuri kandi rutanabeshyanya. Nibyo koko kandi bijya bikunda kubaho ugasanga nk'inshuti yawe kuko izi ko ukundana n'umuntu ugasanga iri kugenda imwiyegereza cyane, nabo bakazaba inshuti bikaza kurangira kandi ko kanagutwaye uwo mwakundanaga bitwaje ngo nuko ari aba best friend. Sinzi niba koko aka kantu k'aba best friend abantu bari kwitwaza cyane, akavuga ati uyu muntu ni best friend wanjye ntakiri rero ntamukorera, ugasanga rwose batangiye no gutandukira. Niba ufite best friend mugomba kubigiramo ubwenge kuko hari abari kubyitwaza barangiza ugasanga bahemukiye n'abo bakundanaga. Niyo mpamvu rero tugomba kubigiramo ubwenge kugira ngo bitaza kudusenyera. Mwakoze cyane kubana nanjye, yari Asaf Obi. Kora like, share na comment niba wabikunze kugira ngo tujye dukomeza kubana umunsi ku wundi. Ndabakunda cyane, dusubire mu y'ubutaha.